Ese mutahira ko mperuka iwanyu murya imbwa, muracyarya imbwa? Umva sha, iyo aba turya imbwa niwe tuba twarahereyeho, niwe mbwa ya mbere. Mpamvu uratangiye. Basanga basangira ngendo kandi dusangiye isano, muhorane umuhoro n'umuhondo, muhorane amahoro n'amahirwe, kandi muze amata ku ruhimbi, maze mumfashe kwakira uyu mutahira ugiye kunsanga mu rwuri. Yemwe bashumba mwe! Iye! Yemwe bashumba muragiye imbyeyi! Yego, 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 yego! Ngo ndigoye akarindi narayimugana, ndi igituza cy'umunihiro, ndatonoma ishyamba rikanyuma, ngo ndingoro bikinaho nabaye umushumba, nakubise umugabo agakoni kuko abona arimo nkangira inka ndishima. Kandi rero- Nta mugabo wageraga wicwa n'akanyafu kamwe tinyabanyanaza atabarira u Rwanda rw'inka zishoye. Uranyurewe akagabo ni ayi sinda akagabo, ndi umugabo. Uranyurewe agasore sinda agasore, ndi umusore, ndi gato, ndi ivubi, ndi bucyari, ndahanda ntibahandure, ngo ndi igisubizo barandirimba igitaramo narimo barabarahengo cyicwa n'irobo, ngo nanze guhunga iwacu baburaye ku rugamba rw'abagabo mbazinduka. Icumu ryanjye ni ingabo, umuheto wanjye ni inahana batatu. Nawe data rero, mperuka n'ibyo wahaye uburenganzira butari uburenganzira bwo kuragira imbyeyi zo muri uru rugo. Aka gatahira kaje kumara icyaha. Data, nanjye nibuka ko wanuje ko abanganya amaboko baramukanya, n'abanganya ibigega bagasangira, n'abanganya amabuno bakicarana. Kandi data, mwanoje ko nanjye abanganya inka baragirana. Niyo mpamvu nayo naje kwifatanya n'iyi mfura ngo ndebe ko yanyemerera tugataramana. Mutahira, kugira dutaramane ndabanza gukoresha ibizamini bibiri. Ubundi urubanza undamutse. Uraho, uraho? Ndaho, ariko naho uri mbishatse nahagera. Ahubwo mutahera, ko nkushuje nkumva ntufatika, ariko humura, ndaza kuguha amata ntugire Nabyumvishe. ikibazo. Nikongera kunuka nanjye ndagatuka bikarenga, usibye ko imfura tugira uko turya, atari ngombwa ngo duhate amabundo. Ese mutahira ko mperuka iwanyu murya imbwa, muracyarya imbwa? Umva sha, iyo aba turya imbwa niwe tuba twarahereyeho, niwe mbwa ya mbere. Mpamvu uratangiye. Ahubwo ibyo tubigiyemo bwakira bugacya, inkondera dutarama akatsi gaturika kandi kamera. Kandi rero, Ahubwo ye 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 ye, twigendere, twigendagendere, twigirire abakobwa bakubita udutozo, bagira bagakubita udutwenge. Ingwe. Twiza tugakwiza utwanzu wangeri nkundira ngabo ngabo yaza uruhinja mu ruhinga rwa kinihira yateye sebazura agahinda yigiza mutari urarata izihe wamfura we? Ngoma ntangara wiguza ingoma, ruti rw'imangarerwa mu bukimamba marererwa kivuna inkubita cyumangira amashyengo, ngo ziruti ruziga umugabo rwa nzunga ya runihura yitwaza ruzindaza, ngo agarutse gahibaye ku rukara ya rubangukiye adahuri mu ijiri ya rukungaha, ngo nkumbuye inyagaruzi niyo amageragera yogeye inka amagaza amazi akakazayigera mu nda, ngo dore bubi rubereye ibirori, intore zibereye guhamiriza, ngo mudahamagaza inkamba, ingoma nziza bayihamagaza umurishyo. Urarata izihe wa mutahira we? Basanga abasangirangendo, ayo yari amahamba twabavugiraga mu myigire tujye no mu mazina yazo. Ahubwo kandi, Kw'inka z'iwacu nimuzituruke ku isonga, musange izambara ikamba hano muzindaze mugabo nijyana kinga. Zigeze muri Kongo baravuga ngo je Kongo boke arafata. Ahubwo kandi, Zigeze mu Bwongereza baravuga ngo ayidide kawa. Zigeze mu Rwanda baravuga ngo inka z'iwacu ni umumaro rungu ni indatema urwanamiza n'inka y'iwacu, ibibondi biramiza umuhondo, ababyeyi ikabahemba ikivuguto bakishima bagashisha bumva. Ngo nimba n'urugamba iteka baganiza ikabicoza mihigo y'u Rwanda. Mutahira, numvishe uri umuhanga mu kuvuga amazina yazo, ariko n'abaraha n'abahanga mu kukwima amashyi. Ntabwo ari uko bayanyimye, ahubwo bari bategereje kumva uko nawe uzivuga. Ahubwo kandi bategereje kumva uko zivuga, ngo barangamiye iyo zituruka, bati mbega isubiza twereke Nyamigogo bacuranga mu kaganda, ihora icira inkumbi iteka, ngo baziririmbira imyama, baziririmbira za rwaninka, baziririmbira umutara wose, baziririmbira inyarugo y'abarinda n'abarindaga. Zigeze ikihoza ngo kubera mugeri itembaga zirangwera ku isoko ya Bikira Mariya wasibe u Rwanda kigaragara ikiho by'agatangaza.